Breaking news ni amakuru mashyiriro kandi yihutirwa cyane ngira ngo tubashe kuba twayagaruka aho ngira ngo murabizi ko uyu mugabo Kazungu Deni uyu munsi nibwo agiye kuba yasomerwa urubanza rwihariye ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro n'ubundi nibyavuye mu rubanza rwabaye ku itariki ya 14 aho uyu mugabo n'ubundi yararimo kugenda aburanishwa kwifunga n'ifungurwa aho uyu mugabo byaje kurangira n'ubundi ibyaha bigira muri 14 byose yararimo kugenda arigwa abyemeye ndetse akaza kuba yabyemera rwose nta namaneza na busa aciyemo uyu mugabo amakuru menshi yakomeje kugenda atangazwa nyuma yuko uyu mugabo mu rubanza byasenye naho n'ubundi yifitiye icyizere cyo kuba yagira gucya n'ubundi agafungurwa ari nabyo kuri ubu ngo abantu bakomeje kugenda bavuga ko uyu mugabo Kazungu Deni byaza kuba byava muri risomwa ry'urubanza rwe bishobora kuba byatuma n'ubundi Kazungu Deni abasha kuba yarekurwa ubundi akaburana ari hanze nimugiye hari yakomeje kugenda hagaragara amakuru menshi cyane yagiye atandukanye yavugaga ko uyu mugabo Kazungu Deni rwose afungiye mu cyumba cya VIP hahandi arimo kugenda asaba icyo ashaka cyose ndetse ikintu cyose atifuza akaba atarimo kugenda agifata Kazungu Deni bikomeje kugenda bigaragara ko ari umuntu ukomeye cyane cyangwa se niyo yaba adakomeye ariko akaba yaragiye akorana n'abandi bantu bakomeye cyane we atifuza kuba yabavuga ibingibi byose nibyo bikomeje kugenda bituma n'ubundi biha amahirwe akomeye cyane yo kuba uyu mugabo Kazungu Deni wamenyekanye cyane ng'umwicanyi ruharwa dore ko yaje kwemera ko yishe abantu 14 nubwo abandi bo kugezana n'ubu ngubu bitari byamenyekana niba hari abandi barenzeho cyangwa se batadenzeho dore ko uyu mugabo we ubwe mu rubanza yaje kuba yavuga ko hari amakuru menshi cyane ndetse n'amabanga menshi cyane yabahishi agomba kuzavuga mu gihe cyose yaburanira mu muhezo ariko uyu mugabo Kazungu Deni akaba yaranze cyangwa se bikaba byaramwangiye ndetse bakamutera utwatsi bakamubwira ko rwose bidashoboka kuba yaburanira mu muhezo ibingibi bigatuma n'ubundi hari amakuru menshi cyane akomeza kugenda ahishirwa n'uyu mwicanyi ruharwa wakomeje kugenda ahamura imitima y'abaturage benshi cyane bagiye batandukanye kugeza kuri ubu ngubu amakuru ari kutugeraho na amakuru avuga ko Kazungu Deni nubwo kuba yasomerwa urubanza ariko bishobora kuba n'ubundi byarangira uyu mugabo Kazungu Deni abashije kuba n'ubundi yarekurwa akabasha kuba yaburana ari hanze dore ko nubwo yaburana ari hanze we ubwe yari yamaze kuba yatangariza ubushinje cyangwa se ubugenza cyaha kuba mu gihe cyose yaburana ari hanze bishobora kuba byarangira n'ubundi uyu mugabo abatorotse ni ibintu byakomeje kugenda bibabaza abantu be cyane bagiye batandukanye bitewe n'igisubizo yaje kuba yahereza umucamanza aho yamubajije ati ese ni kiye kintu warenza uko barimo kugenda bagusabira kuba waburana ufunze cyangwa se kuba wafungwa iminsi y'agateganyo 30 ukaburana ufunze Kazungu Deni yaje kuba yamusubiza ati rwose ikibuga ni icyanyu ndetse nizamuni iryanyu numufata umupira nabi ukaza kuba wabacika ibyo ngibyo birabareba ibi ngibi biri gutuma abantu bavuga ko mu gihe cyose Kazungu Deni yaburana afunguwe cyangwa se ari hanze ashobora kuba yaturuka gusa mu rundi ruhande hari abaturage batabiha amahirwe kuko bavuga ko mu gihe cyose bagira gucya Kazungu Deni akabasha kuba yafungurwa n'ubundi baba muhaye ngaho n'ubundi ari igihano cya Burundi baba muhaye kubera ko uyu mugabo Kazungu Deni biri kuvugwa ko igihe cyose yaba agize gucya akaburana afunguwe ahantu hose nk'abaturage bamubona n'ubundi bo ngo babasha kuba bamwiyicira nimugiye uyu mugabo yaje gutungura abantu benshi cyane hariya ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro ubwo yaramaze kuba n'ubundi yahagezwe aje kuburana kwifunga n'ifungurwa abantu bagatungurwa mu buryo bukomeye cyane aho bari bari kugenda bavubona ko n'ubundi ari umugabo warusanzwe umeze neza aho yarasanzwe afungiwe bikavugwa ko rwose hari ibintu bibabaje cyane cyangwa se bibabaje cyane kuko bari biteze ko bari buze ko bamubonana imibyiri byimba ndetse afite n'ibikomere bigiye bitandukanye bishobora kuba byaravuye n'ubundi kukubabazwa yaba yarakorewe ariko bikaza kurangira n'ubundi abaturage baje gutungurwa mu buryo bukomeye cyane n'ukuntu baje kuba babona rero uyu mugabo Kazungu Deni we agize gushya n'ubundi akabasha kuba yagaragara na kibazo na kimwe afite nibyo kuri ubu ngubu rero bikomeje kugenda bivugwa ko uyu mugabo Kazungu Deni mu gihe cyose yabashe kuba yasomerwa urubanza rwe bikaza kurangira n'ubundi abashije kuba yaburana ari hanze bishobora kuba byatuma n'ubundi uyu mugabo abashe kuba yahurana n'inkorane zikomeye cyane ni ibintu bibi n'ubundi byakorerwa n'abaturage nk'uko bo bakomeje kugenda babivuga mu bitekerezo bigiye bitandukanye barimo kugenda bacisha ku mbuga ngo nembaga zigiye zitandukanye bavuga ko Kazungu Deni rwose agomba kuba yaburana afunze apandi ibintu byo kuvuga ko agomba kuba yagira gukena ubundi akabasha kuba yaburanishwa ari hanze cyangwa se
ari hanze nyine akazajya burana ari hanze ibi ngi byose bikomeshwe ndabituma rero Kazungu Deni nawe akomeza kugenda nubundi afatwa nk'umwami muri gereza kuko bikomeshwe ndabivugwa ko hari abantu bafatanyije cyangwa se bagiye bafatanya bagiye bishyura uyu mugabo Kazungu Deni amafaranga menshi cyane kugira ngo atabashe kuba yabavuga kugira ngo nubundi nabo babashe kuba bafungwa ari nawo mpamvu Kazungu Deni kuri ubu birimo kugenda bivugwa ko ari yo mpamvu we arimo kugenda akora ibishoboka byose kugira ngo abashe kuba yakemera ibirimo kugenda byose bimubazwa ndetse n'ibyaha byose akabashe kuba yabyemera ntangorane kuko yizeye ko mu gihe cyose yaba ari muri gereza wenda ashobora kuzagira gutya n'ubundi akabasha kuba yafashwa n'aba bantu ngo bagiye bakorana ubundi we ntihagira ikibazo na kimwe yabasha kuba yagirira muri gereza dore ko hari n'amakuru avuga ko bamwijeje kuba mu gihe cyose yakemera ibyaha ubundi abaturage bakabanza bagacururuka ubundi nyuma yaho ashobora kuba yagira gutyo n'ubundi agafungurwa ubundi akagaruka muri sosiyete nyarwanda abantu baramaze kuba bacururuka bitewe n'ibi byaha bibi yamaze kuba yakora bigatuma abantu bose bamwanga urunuka ndetse bakabona ko bakwiye kuba bamukatira urwo gupfa gusa muri gereza ho naga ariko bimeze kuko bivuga ko rwose Kazungu Deni ari umuntu ubayeho neza ndetse afungiye mu cyumba cya VIP nubwo hari amakuru yari yakomeshwenda aza avuga ko uyu mugabo Kazungu Deni nagiye kuba yajyanwa ahazwi nko kwa gacukiro naho bagufungira n'ubundi bakabasha kuba bakubabaza mu buryo bukomeye cyane ndetse ukahava wemeye ibyaha byose dore ko hari icyumba ngo kitwa ngo ndabyemeye ni icyumba bashobora kuba bagufungiramo ubundi giye cyose waba ukirimo ngo nago ubushobora kuba warambura amaboko cyangwa se ngo bashe no kuba wakicara no guhagarara byonyine ndetse ngo bagafungura ikidondi kimwe cy'amazi ngo kijya kiza kigagutoga mu mutwe uburuko buri kanya kikagenda kigutoga mu mutwe kugeza igihe n'ubundi we huraza kuba wavuga ko ibyaha byose noneho ubyemeye ibi ngibi byose rero birimo kugenda bivugwa ko ari byo agakorewe uyu mugabo Kazungu Deni ariko abantu bagatungurwa n'ukuntu hakomeje ndahagaragara amakuru avuga ko uyu mugabo Kazungu Deni ngo nta kibazo na kimwe yifitiye ndetse kuri ubu ngubu rwose ngakabafungiye mu cyumba cya VIP gusa none ahangana n'ubundi twamaze kugera ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro niho dukomeje dukurikirana gatanu kuri gatanu amakuru agiye tanu ndukanye n'ubundi ari buze kuba yava hangaha mu isomwa ry'urubanza rw'uyu mugabo Kazungu Deni wakomeje kugenda agarukwa cyane mu binyamakuru bigiye bitandukanye ndetse agakomeza kugenda anengwa n'abaturage benshi cyane bagiye batandukanye bavuga ko rwose ibintu byaje kuba byakurwa n'uyu mugabo Kazungu Deni atari ibintu bigomba kuba byashyigikirwa ko agomba kuba yahabwa igihano gikomeye cyane ari no mpamvu kuri uyu mugabo Kazungu Deni rero agiye kuba yasomerwa uru rubanza rwe ubundi bakareba niba agomba kuba yaburana afunze cyangwa se niba ayagomba kuba yaburana ari hanze nibyo bikomeshwe ndarewe dukurikirana gatanu kuri gatanu kugira ngo tubashe twamenya amakuru yose kuri ibintu bikomeshwe ndabivugwa nakubwira ngo komeza ugubwe neza komeza ubone natwe ndetse amakuru yose aribuze kuba yatugira tuyagenda tuyabagize wa gatanu kuri gatanu ndabakunda cyane mureke duhirimo yandi makuru aribuze kubagizwaho mu kanya gatoya cyane.